Reka mbanze nshimire byimazeyo wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe kuri channel yacu ya Bishya Byiza. Uyu munsi ngiye kukugaragariza hagati y'umunyu n'isukari ikibi mu mubiri wawe muri rusange. Usanzwe mu buzima bwa buri munsi uko tubizi, isukari ishyirwa mu byo kunywa cyangwa mu byo kurya bigiye bitandukanye kugira ngo uburyohe bwiyongere. Naho umunyu ugashyirwa mu byo kurya cyangwa se mu byo kunywa kugira ngo ya sukari yumvikane. Umunyu n'isukari uko umuntu agenda akura cyangwa bitewe n'ibyo akora n'ingano akenera ku munsi igenda ihindagurika cyangwa se yiyongera muri rusange. Umuntu akenera garama zitarenze 2.3 ku munsi z'umunyu na garama zitarenze 40 z'isukari. Abagabo bakenera isukari nyinshi kurusha abagore. Nubwo byose iyo bibaye byinshi umubiri bitera ibibazo bitandukanye ku buzima, gusa isukari iza ku mwanya wa mbere mu gishobora gutera ibibazo ku buzima bwawe bwa buri munsi. Hagati y'umunyu n'isukari byongerwa mu byo kurya ni iki kibi? Ubusanzwe bimenyerewe ko umunyu ari ikintu kibi ndetse ko ariyo soko ikomeye y'indwara z'umutima, umuvuduko ukabije w'amaraso. Nyamara ubushakashatsi uko butandukanye nabwo bugenda bwerekana ibintu bigiye bitandukanye. Isukari nyinshi ni mbi ku buzima bwawe muri rusange. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'Abanyamerika gifatanyije n'abahanga mu by'ubuzima cyiteze kumenyekanisha hagati y'isukari n'umunyu umwanzi w'ubuzima bwa muntu muri rusange. Dore bimwe mu byavuye mu myanzuro yafashwe bagendeye ku ngaruka mbi z'isukari mu mubiri. Babonye ko fructose ariyo mbi cyane mu masukari yose. Kugabanya umunyu ufata bishobora gutera ingaruka nyinshi kurusha uko byagufasha. Ikindi kandi kugabanya ingano y'umunyu ufata bigabanya ku kigero cyo hasi cyane ku bantu bamwe na bamwe umuvuduko ukabije w'amaraso, harimo guteragura cyane k'umutima, kwiyongera kw'akazi k'umutima na stress. Fructose ubwoko bw'isukari iri mu bitera ku rwego rwo hejuru indwara z'umutima kimwe n'umuvuduko ukabije w'amaraso. Ibi bigiye bitandukanye ntabwo byari bizwi ko ari umunyu ubitera. Ibitangaje cyane kurusha ibindi kuko ubusanzwe twari tuzi ko kugabanya umunyu ari byo by'ingenzi, ariko ntihagire ikivuga ku isukari. Tugiye kukubwira uko wagabanya isukari mu mubiri wawe. Icy'ingenzi ugomba kwitaho ni ukugabanya isukari cyane cyane iyongerewe, yaba iyo mu binyobwa cyangwa ibiribwa. Ibinyobwa biryoheye biba byongerewemo isukari, urugero naguha ni nka fanta zitandukanye kimwe n'ibindi byongerwamo isukari nka biswi, keke, gato, ibiryo hafi ya byose bifunitse n'inzoga zitandukanye. Fructose ni isukari kandi dusanga mu mbuto nubwo yo iba ari karemano atari yongerewemo. Ntikwiye kugutera ikibazo. Isukari yongera ibipimo by'umusemburo wa inserine, nawo ukajya gusembura ibice byo mu mutwe byongera umuvuduko wo gutera k'umutima, bikongera umuvuduko w'amaraso ndetse bikagabanya ubunini bw'imijyana. Kugabanya isukari ni intangiriro y'ubuzima bwiza, nubwo kandi utagombye nanone kongeramo umunyu mwinshi mu byo kurya. Reka nongere gushimire cyane wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe, naho utararikora kora ku ijambo ryanditseho subscribe kugira ukomeze kubana nanjye nka muganga cyangwa se umushakashatsi ku buzima bwawe bwa buri munsi. Murakoze, bigire ibihe byiza.